kandi ntagira aho ndara jewe navuze kutarana ngaho kandi sinisubira genda gutwara ushaka fashi genda mvira ariko mama fitine aho wafatana akakwirukaniza isaha atana guhembye aho bintu bizo kunezera kweli ibi bintu nibibaho mana yacu nokuri bintu yakwiye guhagara erega hari tege ko munza makungu ijana 189 ligenga bakonzi bo munzu kandi n'urundi bwashize ku mukono mbonye nakaje ho gutera kamo abose byega kugira ngo bakore ibishoboka byose maze agateka ku mukozi wo munzu kareke kuguma gaho nyanga